Magic TV nk'ibisanzwe yes reka ngusuze kandi ngo hikaze wowe mukunzi wacu udahwema kudukurikira umunsi ku munsi reka ngubwire ngo uri w'agaciro cyane kuba waramaze gukora subscribe ngibutsa nawe utari wayikora kuyikora kakanya kugira ngo igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe uje ubashe kuba wakibona mu ba mbere ndetse turushaho no kujya tubana gatanu kuri gatanu tuzindutse tubona amakuru zindutse tugiraho aravuga ku Papa Sava yamaze kugira amahirwe adasanzwe aho kuri ubu ngubu yaje guhabwa impano ikomeye cyane n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda P.. Kagame ibi ngibi byabereye mu nama yabaye mu mujyi wa Kigali yitabirwa n'uyu mugabo Papa Sava ni amakuru tugiye kuba twabagezaho nakubwiye ko iyi ngiyi ni Magic TV niho ushobora kuba wasanga amakuru yizewe amakuru yose yagizwe ibanga amakuru ubu utasanga ahandi hantu nahanga ushobora kuba wahasanga niyo mpamvu nge natangiye nkubwira ngo kanda subscribe kugira ngo igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ujye ubashe wakibona mu ba mbere rero niba ari ubwa mbere ugeza ngaha kuri iyi channel yacu cyangwa se niba usanzwe udukurikira reba aho ngaho munsi ya video urabona ahantu hari buto itukura cyangwa se ahandikishije inyuguti zitukura aho ngaho urakandaho inshuro imwe yonyine gusaba icyo urabukoze subscribe maze igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ujye ubashe kuba wakibona mu ba mbere ndetse turushaho no kujya tubana gatanu kuri gatanu none aha ngaha twabagezaho inkuru yo kuba Papa Sava yamaze kuba yagira amahirwe adasanzwe ndetse we ubwe agahura n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda P.. Kagame navuga ko ni bamwe mu bakinnyi bakeya ba filime bagiye bagera kuri uru rwego kuba bahura n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse bakabasha no kuba banamusetsa kuri ubu ngubu rero Papa Sava ni ibintu yabashije kuba yakora mu buhanga bukomeye cyane ndetse nawe abasha kuba yahabwa ishimwe rikomeye cyane Papa Sava wamenyekanye mu mafilime kuva mu myaka yashije aho yatangiye yitwa Sekaganda ndetse n'utundi tuzina twinshi tugiye dutandukanye Sekaganda cyangwa se Papa Sava cyangwa se Seburikoko ni amazina umuntu akivuga uhita umenya ngo Nitege Kagarasiye arimo kugenda avuga Nitege Kagarasiye cyangwa se Papa Sava nk'uko musanzwe mumumenyereye yaje kugira amahirwe akomeye cyane ubwo yaje kwitabira inama y'abayobozi b'umujyi wa Kigali yabaye mu ijoro ryakeye uyu mugabo Papa Sava yaje kugira gucya agira amahirwe yitabira iyi nama yari yanitabiriwe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda maze uyu mugabo Papa Sava ahabwa ijambo ndetse asabwa no kuba yagira gucya agasetsa aba bayobozi bari bitabiriye iyi nama y'umujyi wa Kigali uyu mugabo rero Papa Sava mu bwenge bwe bwinshi nk'uko musanzwe mumenyereye cyangwa se mu buryo asanzwe abikora yaje kugira gucya asetsa aba bayobozi b'umujyi wa Kigali atari bya bintu byo guseka gusa ahubwo ari n'ibintu biri byo gusetsa ariko birimo no kuba hazamo n'inyigisho nyinshi zigiye zitandukanye ibi ngibi rero byatumye Papa Sava ahabwa impano zigiye zitandukanye n'abayobozi b'umujyi wa Kigali ahabwa n'impano ya miliyoni eshanu n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda ariwe P.. Kagame Papa Sava yahishuriwe ko ariwe mukinnyi wa filime ukomeje kugenda yigaragaza hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ukunzwe no kuba yarebwa cyane ndetse amavideo ye akarebwa n'abantu bakomeye cyane b'abayobozi b'umujyi wa Kigali ndetse n'igihugu cyose muri rusange Papa Sava rero yahishuriwe ko ari nayo mpamvu yatumye abasha kuba yatumirwa muri iyi nama maze akabasha kuba yasetsa abo bayobozi mujyi wa Kigali ibintu byashimishije Papa Sava ku rwego rukomeye cyane ndetse akabasha kuba yahakura n'impano zigiye zitandukanye Papa Sava yakomeje kugenda ashimirwa cyane n'abafana be babicishije ku rubuga rwa Instagram aho baje kugenda bamubwira ko aya mafaranga ahawe agomba no kuba yagira gucya akazana n'ikidomange nk'uko Papa Sava akunze kubivuga cyangwa se akazana umugore nawe ngo bakajya basangira aya mafaranga dore ko abafana bataje kuripfana kuko bakomeje kugenda bamubwira ko mu mafaranga menshi akorera adakwiye gukomeza kugenda ayarya yenyine ahubwo agomba kuba yazana umufasha ndetse umukwiriye ubundi bagafatanya uru rugendo ndetse bakabasha kuba bajya basangira kuri aya mafaranga Papa Sava akorera na amakuru akomeje kugenda atrendinga ndetse ibi ngibi ni bimwe mu bitekerezo abantu bagiye bacisha ku maposte Papa Sava agiye postinga ku rubuga rwe rwa Instagram bamubwira ko atagomba kuba yakomeza kugenda aba wenyine kagomba kuba yagira gucya akazana umugore bitewe n'uko ngo imyaka nayo imaze kuba yaba myinshi cyangwa se imaze kugera
ku myaka igenewe kugira ngo abashe kuba yagira gutya aza n'umugore. Papa Sava nawe hari abo yagiye asubiza akababwira ko ibyo bintu nawe biri muri gahunda yo kuba yagira gutya nawe akazana umugore cyangwa se umufasha cyangwa se ikidomange, nguko Papa Sava akunze kugenda nawe abitangaza ko cyangwa se abikoresha mu mafilimi agenda atambutsa ku rubuga rwa YouTube rwitwa Niyitegeka Garasiye. Kuri ubu ngubu rero Papa Sava na amahirwe navuga ko adasanzwe yaje guhabwa miliyoni eshanu n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse agenda ahabwa n'izindi mpano zigiye zitandukanye ku ruhande n'abayobozi b'umujyi wa Kigali bari bitabiriye iyi nama yabereye muri Kigali Arena, aho yaje kwitabirwa rero n'uyu mukinnyi wa filime ndetse n'amakinamico agiye atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Bakabasha rero kugenda abasetsa mu buryo bugiye butandukanye, akagenda bahereza ndetse n'izindi manoro mu buryo buciye mu gusetsa. Ni ibintu rero byashimishije aba bayobozi b'umujyi wa Kigali, bakomeza nabo kugenda babyishimira ndetse bamuhereza nabo impano zigiye zitandukanye. Papa Sava yaje gushimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda waje kumuhereza miliyoni eshanu, ndetse amubwira ko muri izi miliyoni eshanu agiye kuba yagira ikintu ahindura mu mashusho atambuka kuri channel ye ya Niyitegeka Garasiye, ndetse itambuka nyine amafilime ye. Kuri ubu ngubu rero Papa Sava akaba yavuze ko agiye kushaka uburyo uyu mujyi wa Kigali wamenyekana biciye muri aya mavideo yo kwa Papa Sava cyangwa se aca ku muri izi filime za Papa Sava, ubundi akazajya agenda afata amalocation y'ahantu mu duce tugiye tugaragaza uyu mujyi wa Kigali, ubundi tukagenda duca muri iyi filime ya Papa Sava. Ibi ngibi rero Papa Sava yaje kuvuga ko hari byinshi bigiye agiye kuba yahindura muri izi filime ze bitewe no kuba yahabwa akagashimwe cyangwa se yahabwa aya mafaranga n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse akavuga ko yishimiye kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda we yishimira ibikorwa bye agenda agaragariza abanyarwanda mu bihe byinshi bigiye bitandukanye, ndetse akavuga ko ari amahirwe akomeye yaje kugira bitewe n'uko ari umwe mu bakinnyi ba filime bakeya babashije kuba bahura n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda, ubundi bakabasha kuba bakicara bakaganira ndetse bakanabasha kuba baseka bitewe n'urwenya rw'uyu mugabo Papa Sava. Amakuru akomeje kugenda atrending ku mbuga mbaga zigiye zitandukanye, ndetse ni nayo nguru nanjye nagize ngo tubashe kuba twayigarukaho. Gusa nakomeje kugenda ngwibutsa ko ahangaha ni Magic TV, ni ushobora kuba wasanga amakuru yizewe muri sport, showbiz ndetse no muri politiki n'ahandi hose yagiye atandukanye. Amakuru yose wakenera niba ushaka kuzajya umenya amakuru mu bambere cyangwa se ukamenya amakuru gatanu kuri gatanu. Ikintu cya mbere turagusaba ni ugukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha cyangwa se niba usanzwe udukurikira ariko ukaba utari wakora subscribe, reba aho ngaho munsi ya video urabona ahantu hari buto itukura, aho ngaho ukandeho inshuro imwe yonyine gusa, bityo urabukoze subscribe umaze igihe cyose uzadushyiraho iyi nkuru cyangwa se ikiganiro, nawe ujye ubashe kuba wakibona mu ba mbere, ndetse turushuwe no kujya tubana gatanu kuri gatanu. Reka mbabwire ngo duhure mu yandi makuru ari buze kuba agezweho mu kanya gato yange. Dabaku.